Ikaze kuri mwese mukomeje kubana natwe, reka nkwifurize kugira umunsi mwiza no gukomeza kugira ibihe byiza. Jya munsi y'iyo video yawe hepfo gato mu ruhande rw'iburyo ukore kuri subscribe ndetse unanyeganyeza akazogera kugira ngo ujye uwa mbere mu kuba wabona inkuru zacu mu gihe tumaze kuzitegura ndetse no kuzitunganya. Ese kubera iki abantu batumva? Kubera iki rero abantu babwirwa bakabwirwa inshuro imwe irenze ebyiri ariko bigasa naho kumva ari ikibazo? Mubona hakorwa iki kugira ngo abatumva nabo babashe kumva? Mubona hagatanzwe uruhe rugero kugira ngo n'abafite ibitekerezo byo kutumva nabo babashe kumva, kubera ko bikomeje kugenda bigaragara ko hari abantu bakomeje kunanirana muri ibi bihe byo kuguma mu ngo zacu, ndetse mu gihe bamwe bafashe ingamba bakanazikurikiza bakaguma mu ngo kugira ngo turebe ko igihugu cyatekana, kugira ngo turebe ko icyorezo gishobora kuba cyakumirwa, hanyuma ibikorwa bindi bikazabasha kuba byafungurwa n'abantu bagasubira mu buzima busanzwe. Ariko biragaragara ko hari abantu bicangana aya mabwiriza nk'uko polisi y'igihugu ndetse n'abandi bakomeje kugenda babigaragaza. Nk'uko amakuru atugeraho, ni amakuru dukesha ikinyamakuru Kigali Today yabitangaza, nuko polisi imaze gufata abantu 40 batagumye mu ngo zabo, ndetse rero n'abahinduye ingo zabo utubari nk'uko polisi y'igihugu cy'u Rwanda yaberekanye. Ngira ngo urimo urabona iyo foto, urimo urabonaho abakobwa, urimo urabonaho abadamu, urimo urabonamo abagabo ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye n'ingeri zose. Polisi y'u Rwanda ikaberekanya abantu 40 bafashwe barenga ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bakaba baravuye mu ngo zabo, abandi bakazira gucuruza cyangwa kunywera inzoga muri botike, mu ngo ndetse no mu modoka. Hanyuma rero ubuyobozi bwa polisi buraburira abaturarwanda muri rusange ko n'abandi bakora amakosa nk'aya ngaya bazakomeza gufatwa, gufungwa no gucibwa amafaranga y'ihazaba, aricyo twita amande. Bamwe rero mu bafungiwe ku biro bya polisi i Remera bakaba basobanurira itangazamakuru kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 24 Mata 2020 ko rero cyangwa se ku bijyanye ko bakaba banavuga ko bishinja ibyaha byo guhura ndetse no guhuza abantu benshi, ndetse rero no gusangirira inzoga ahantu hatemewe mu ngo no mu maduka acuruza ibiribwa. Hanyuma rero uwitwa Uzamukunda Janvier ucuruza botike arishinja icyaha cyo kuzanamo inzoga akazihera abantu mu cyumba bahateguye. Rero akaba yafashwe arimo gusengerera abantu babiri barimo uwo yita umukunzi we. Yagize ati rero narindi mu rugo, sheri wanjye yaraje kundeba ari kumwe n'undi muntu waruje guhaha. Amakosa nakoze nuko natanze inzoga, abo bashyitsi bakaba barazinywereye mu cyumba. Nakoze ikosa ariko sinzongera, ahubwo ndamutse mvuye hano nzabikangurira n'abandi kubireka. Ngo rero urumva ubuhamya bw'umwe mu bicuza. Undi yagize ati akaba yitwa Ndicungwe Eric, akaba atuye muri Niboye mu karere ka Kicukiro, akaba akora akazi ka taxi. Yagize ati rero abasore bane baramamagaye ngo ninze mbatware mu gihe narimo kugeza buri wese rero aho bajya. Hari ibyo rero batumvikanyeho, hanyuma barasakuza. Polisi iba iraje. Polisi ikaba yaranarebye muri butu mu gice cy'inyuma cy'imodoka, ibonamo rero ikaze y'inzoga abo basore bashyizemo. Bari basinze. Ikosa ryanjye ni iryo ngiryo ryo gutwara abantu benshi bane kandi basinze. Umwe rero muri abo basore Ndicunguye avuga ko yatwaye mu modoka ya taxi voiture, no witwa Nshuti Blues, avuga ko rero bari bavuye gusura inshuti yabo irwaye, bakaba ngo bari bajyanye ikaze y'inzoga bajya kunywerayo. Ibaze n'ukuri kw'Imana. Yagize ati rero amakosa twakoze nuko tutubahirije gahunda yo kuguma mu rugo, kuko n'uwo mushoferi wa taxi ntabwo twari tumwizeye ko rero atatwanduza indwara. Hanyuma rero Mukasibomana Enata utuye i Nyabisindu we avuga ko yari mu rugo aryamye, haza umugabo wari umuzaniye icupa ry'inzoga ririmo ubusa. Hanyuma rigaragara uwo mugabo ngo yaje gukandagira umwe rero mu bantu bari barimo gukinira amakarita hafi aho ngaho, bamwirutseho rero abatera ibuye rimena ikirahure cy'umuntu wari uri ku muhanda. Mukasibomana rero ngakaba yishinje ikosa ry'uko yakinguye akakira rero iryo cupa nari ryo ry'ivide, ariko agahakana ko atigeze yongera gucuruza inzoga kuva hashyirwaho amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Musafiri Karangwa Michael avuga ko yasabye abacuruzi bakabari kabamo n'ibiribwa kumwokereza inkoko akazitegereza rero kugira ngo azijyane mu rugo, polisi ikaza kuhamufatira. Musafiri yagize ati rero amakosa nuko twategereje, kuko ubundi icyo bita takeaway bivuze kugura ugahita ugenda. Muri uko gutegereza abo twari kumwe rero umwe yanyweye fanta, undi afata amazi. Witwa Mbogo Ali
nawe arishinja kuba rero nawe cyangwa se uyu nguyu witwa Mbogo Ari we rero akaba yishinja kuba polisi yaramusanganye inzoga mu rugo azisangira n'abantu batanu harimwe umwe utaba muri urwo rugo, akaba avuga ko icyatumye bamukeka ari uko ngo bagiye guhaha ari batatu bakoze itsinda. Habimana Hussein ukinira ikipe ya Rayon Sport arishinja kuba yarasuwe n'abantu benshi mu rugo iwe mu gihe hari amabwiriza asaba buri wese kuguma mu rugo. Uyu Mbogo Ari n'umukinnyi wa ikipe ya Kiyovu Sport ndetse n'Uwizeyimana cyangwa se Habimana Hussein n'umukinnyi wa ikipe ya Rayon Sport. Karorindi cyangwa se ku rundi ruhande umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko aba bantu bazize rero gukora ibitemewe bituma bashyirwa mu kaga ndetse banashyira ubuzima bwabo mu kaga. Hanyuma rero ubwo imiryango yabo ndetse n'ubw'abanyarwanda muri rusange bakaba bakomeje kugenda babushyira mu kaga nk'uko CP John Bosco Kabera akomeza kugenda abigaruka. Kabera yagize ati rero iki nicyo kibazo cy'imyumvire mike hamwe rero no kutihanganira gutegereza igihe babwiwe. Harimo abantu b'ingeri zitandukanye nk'abatanywera inzoga mu rugo aribo bonyine ahubwo batumira abantu bakazisangira, nabwo rero polisi ntizabyihanganira habe na gato. Hanyuma rero ikiriho nuko rero kubahiga aho ariho hose kandi abaturage baraduha amakuru. Yavuze ko rero barimo barabahiga kandi abaturage bakaba barimo baragenda batanga amakuru. Urumva rero ngo bageze naho gushyira utubari mu modoka za butike aho gucuruza ibyo zemewe cyangwa ingo z'abantu bakaba barabihinduye utubari. Abantu barakomeza gufatwa, barafungwa, banacibwe n'amande. Hanyuma umuvugizi wa polisi avuga ko abantu bose barimo kurenga ku mabwiriza ya Minisitiri w'Intebe asaba abantu kuguma mu rugo, guhana intera cyangwa se guhana intera, gukaraba intoki, kwambara udupfukamunwa. Bose ngo bamenye ko hari ijisho ribareba kandi iryo jisho ribareba rikaba ritazihanganira buri muntu uwo ari we wese ukora ibihabanye n'ibi ngibi. Kugira ngo rero ku munsi w'ejo kandi nibwo herekanywe abandi basore ndetse n'inkumi bagera kuri batanu. Abangaba rero bakaba barafashwe barimo barakina n'umurongo wa telefoni washyizweho wo kuba rero abantu bahamagara mu gihe bakeneye ubufasha ku cyorezo cya COVID-19. Ngira ngo rero nabahamagara 114 bikinyira bakaba baramaje gutabwa muri yombi nk'uko aya makuru akomeza kugenda abitangaza. Ngira ngo rero ni ikintu kibabaje kandi urumva ko ari ikintu gikomeje kugenda rero kigaragaza ubujiji buke bukomeje kugenda burangwa mu bantu. Ni ikibazo gikomeye cyane kandi ni ikibazo tugomba kurwanyiriza hamwe twese nk'abanyarwanda, niba dushaka ko dukomeza kubaho, niba dushaka ko dukomeza kugira ubuzima bwiza. Tureke gukina n'ibi ngibi kandi tureke kuba twakora ibintu nk'ibi ngibi mu gihe bibujijwe. Kuki mudashobora kwihanganira igihe cyashyizweho? Ese rero igihe cyashyizweho kigutwaye iki? Kubera iki wumva ko ugomba gushaka guhangana n'inzego z'umutekano? Kuki wumva ko ugomba rero gushaka guhangana n'ubuyobozi kugira ngo ukunde gukora ibyo wumva ushaka? Uruta abandi rero babujijwe gukora ibyo bakunda, ukora abandi babujijwe kuba bafungura amaduka yabo akomeye binjiza imisoro kandi bafite icyo bafasha igihugu. Uruta abandi mu banyarwanda bari mu ngo zabo kugira ngo rero abantu bakomeze gukurikiza amabwiriza ndetse rero no kubaha gahunda yashyizweho na leta. Kuki rero wumva ko ugomba kurenga kuri ayo mabwiriza? Kuki wumva ko ugomba rero kuba wakora ibihabanye n'amategeko ndetse n'amabwiriza yashyizweho asaba buri muntu uwo ari we wese? Nyabona rero mukomeze kwitwararika, mukomeze kumvira leta, mukomeze kumvira igihugu cyanyu kugira ngo twese dukomeze kugira ubuzima bwiza. Nimukomeza kwitwara gutya ibi ngibi rero n'ubundi nta kabuza ubuyobozi buzakomeza kuduha igihe, kandi uko buduha igihe niko dugomba, ni nako tubura byinshi bitandukanye, niko n'ubuzima bwacu bukomeza kugenda bujya mu kaga. Ariko nimwitwara neza byanze bikunze rero muzagira ubuzima bwiza. Nimwitwara nabi nta kabuza rero ibi byose bizaba ikibazo kuri mwebwe, kandi tuzabona ko hari benshi mu babikoze banakomeje kugenda banashyira ubuzima bw'abandi mu kaga kubera ko ari ikintu kitari cyiza habe na gato. Ngira ngo rero ndumva twakubahiriza amategeko ndetse n'amabwiriza yashyizweho. Ikindi kandi ndumva twakomeza gufatanya n'igihugu, tugafatanya n'abanyarwanda, tugakomeza kwitwararika kugira ngo rero dukomeze kurinda ubuzima bwacu ndetse n'ubw'abantu. Umunsi mwiza, ibihe byiza kuri mwese, mukomeze kubana natwe, mukomeze rero gukora kuri subscribe ndetse munanyeganyeza akazogera, hanyuma mujye muba aba mbere mu kuba mwakora cyangwa se mu kuba mwakora kuri subscribe ndetse munanyeganyeze akazogera kugira ngo mujye inkuru zacu mu buryo bugezweho 5 kuri 5. Ngira ngo rero
reka mbifurize n'ubundi gukomeza kugira ibihe byiza ndetse no gukomeza kubana natwe no mu yandi makuru tuba twagiye tugutegurira umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu. Hanyuma rero gahunda y'amakuru nakagaruka, gahunda y'amakuru nakagaruka kuri mwese rero mukomeje kugenda mubana natwe, kandi twizere neza ko mukomeje kugenda mugira ibihe byiza ndetse munakomeje kugira umunsi mwiza kuri mwese. Bye bye rero, amakuru yacu nakagaruka, mukomeze kugira umunsi mwiza kuri mwese kandi mukomeze no kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Reka rero mbashimire cyane, bifurize no gukomeza n'ubundi kubana natwe muri gahunda y'amakuru araba agezweho cyane cyane rero mu masaha ari imbere. Mukomeze kugira umunsi mwiza kandi mukomeze kugira ibihe byiza, bakomeje kugaragaza umutima wo gufashanya, mukomeze kugira urukundo, n'abakomeje rero kugenda mubana n'abandi bose mu bagiye batandukanye muri gahunda zigiye zitandukanye, namwe mukomeze kugenda mufashanya mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye. Bye bye, umunsi mwiza kuri mwese. Bye, inkuru zacu nakagaruka.